Heyo guys, reka dutangire ikiganiro cyacu Ukuri Kose Vibes. Aka kabazo k'amatsiko nkakubaje wagasubiza? Mu Ntara y'Amajyaruguru harimo uturere tunganye? Muri make, Intara y'Amajyaruguru igizwe n'uturere tunganye? Manza usubize kugira ngo tubone gukomeza. Urakoze cyane. Mu Ntara y'Amajyaruguru harimo uturere dutanu. Ngiye kukubwira utwo turere uko ari dutanu, noneho nyuma yo kutukubwira umbwire akarere waba warabashije kugeramo, wongere umbwire akarere wagezemo ugasanga ni keza cyane kurusha utundi, ku buryo wakifuza gukoreramo bizinesi yawe cyangwa ku buryo wakifuza kuhatura igihe kirekire. Akarere ka mbere ni akarere ka Burera, akarere ka kabiri ni akarere ka Rulindo, akarere ka gatatu ni akarere ka Gakenke, mu gihe akarere ka kane ari akarere ka Gicumbi, noneho akarere ka gatanu ari nako ka nyuma ni akarere ka Musanze. Utwo ni two turere dutanu tugize Intara y'Amajyaruguru. We utwo turere ni akahe karere waba warabashije kugeramo ugasanga gafite ibyiza nyaburanga, ugasanga mbese gafite ibintu bihura n'ibyifuzo byawe, ku buryo uvuga uti: "Aka karere nabonye ari keza cyane"? Of course, turi ku isi guys, ba witonze. Turi ku Isi TV. Subscribe, comment and share. Turi mu kiganiro Ukuri Kose Vibes. Hano ntabwo tubesha. Niba hari akarere wagezemo cyangwa niba ntako, tubwire muri comment, utubwire uti: "Nageze muri kano karere", cyangwa niba ntako, utubwire uti: "Ntabwo nari nagera mu majyaruguru ariko nteganya kugerayo." Tubwire wowe wabashije kugerayo, ni akahe karere kakubereye keza ukimara gutembera muri tuno turere uko ari dutanu? Ese waba warigeze ugera mu majyaruguru? Tubwire akarere wagezemo, mbese duhure muri comment. Iki ni ikiganiro Ukuri Kose Vibes tunyuzaho hano kuri Turi Ku Isi TV buri munsi. Wowe icyo usabwa ni ugukanda subscribe kuri YouTube channel Turi Ku Isi TV, noneho ugahita ujya no ku zindi platforms zose ni Turi Ku Isi TV. TikTok ni Turi Ku Isi TV, Instagram ni Turi Ku Isi TV, Facebook page ni Turi Ku Isi TV, ndetse n'ahandi hantu hatandukanye hose wadusanga kuri Turi Ku Isi TV. Ariko hano tuvugisha ukuri, tugashyira ukuri ahagaragara, nta byo kubesha. Tubwire ni akahe karere wagezemo mu Ntara y'Amajyaruguru? Muri kumwe nanjye MC BYT kabisa, tujye tubana uko bwije n'uko bukeye. Icyo usabwa ni ukanda subscribe, ukaza ubonera ibiganiro ku gihe, ukaza ubona abatumirwa mu kiganiro Ukuri Kose Vibes. Nawe wari munsi welcome mu kiganiro kabisa, bikurikirane noneho ube umwe mu banyamuryango ba Turi Ku Isi TV. Of course, turi ku isi guys, ba witonze. Turi ku Isi TV. Subscribe, comment and share.